Itsinda, zitsindwa, igatsindwa yakinnye, igatsinda yakinnye. Ubu rero nta kigenda rwose. APR nayo nabonye bariya ba Rujugiro na cya Sarupongo kiriya, nubwo kikiri muri Rayon, kiba kibeshya. Cyajyanywe nyine. Kiri kubyina mbere y'umuziki, abyina ngo cyatsinzwe. Kitazi wapfuye. Kibyina kitazi n'umuziki, ibyo abyina byose amenye ko n'ubundi na wa wundi ufata wa wundi, kandi nawe aragira kwa kundi afashe umutsina ngo atagwa muri ya yandi agize kwa kundi, akavuga ngo arabyina iki se, nawe nta kintu afite. Muri make rero, nta football dufite ubu ngubu rwose, nta makipe dufite, nta ba bakinnyi dufite bitangaga bakitangira ikipe, agatsinda igitego Dukeneye abakinnyi akimerita. batanga Nta ikinyuranyo bakinnyi, kabisa. nta ki, habe. Duke muri Rayon Sports bakeneye abakinnyi Urugamba. batanga ikinyuranyo. Bari gutinya guhaha. Ese ko nabo bafite, nabo barira? Ni bande? Aba bafite ni Babavuze? bande se? Wenda twavuga Polisi niyo yaguze neza, ariko nayo ni kwa kundi amafaranga menshi ikagura buri mukinnyi wese ishaka. Ariko muri iki gihe nabo babazaniye ibicupuri. Erega nuko batavuga ibyabo bihera mu nguni. Nabo ni ibicupuri. Ibyabo biheramo nda, Bihera muri Liverpool. ariko n'ubundi nta kintu nabo bafite. N'ababarokiritira nabo barabiba, bakabazanira ibicupuri, Oya, bakazana bari bagura ikintu amateti. None cyatsinzwe n'iki. barayabogoshe, byasubiranye. Nubwo bavuga ngo barabyegeka ku mutoza, ariko nta bakinnyi nabo bafite. Twese turarwaye, umwe ararembye, undi ararwaye. Twese turi muri serumu. Twese turi muri serumu. Mwese muri seru, ntawe uri kwidegembya. Ni ukwa mbere murajya ku isoko, hari 60 Rayon Sport ifite irimo ubusa, kandi abakinnyi bakwiriye kujyamo bakwiye kuba bari abakinnyi beza kugira batabare uko tubibona nk'abakunzi ba Rayon Sport. Ni iki musaba ubuyobozi? Kuko imyanya 6 birumvikana ko ishobora kujyamo igakora ikinyuranyo. Ubuyobozi bwa Meya Murenzi Abdallah mukunda kandi mushyigikiye muri inyuma, niyo mpamvu mwaje hano n'ikipe yanyu mukunda, murabusaba iki kugira ngo nabwo bugire icyo bukora? Okay, ubuyobozi dukunda bushyashya bwaje burimo Meya Murenzi Abudara, ntabwo ari ubwa mbere aje kuyobora Rayon Sport. Ndakeka ari inshuro 3 yayoboye. Manda ye irarangira, aza mu nzubacyuho, irarangira, arongera aragaruka. N'iki ni ukuvuga ko akunda Rayon Sport. Twatwaye ibikombe ku bwe, n'ubu ngubu rero turamwizeye. Ni ukuvuga ngo rero nawe uko yaje mu ikipe yarabibonye, nta kintu yaje asangamo. Agomba kutugurira abakinnyi mu kwa mbere, akubaka ikipe yongera gutwara N'umutoza ibikombe. mwiza. Kandi ndakubwiye ngo uyu mwaka nkubwiye tuzatwara iki gikombe. Nadufashe. Uyu mwaka muzatwara iki gikombe? Tuzatwara iki gikombe kubera ubuyobozi bushyashya dufite. Nta muzamu dufite. Tuzamugura apa perezida. Atugurire umuzamu. Turamwizeye, tuzamugura umuzamu. Marayika. Isuka n'agatebo mani. Reka nunganire Marayika. Abavunitse. Muri Rayon Sport dukeneye rema nyinshi. Mbere na mbere dukeneye umutoza, umwarimu, noneho ubundi batuzanira abakinnyi batyaye bari ku rwego rwa Rayon Sport. Ukavuga ngo azakumara. Dukeneye abakinnyi erema nyinshi muri Rayon Sport kabisa. Dukeneye abataka, urabona ko basumani bafite imvune. Dukeneye abakinnyi batyaye kugira ngo dufite umwuka mwiza muri Rayon Sport. Dukeneye abakinnyi bashoboye, dukeneye abakinnyi bashoboye bari ku rwego rwa Rayon Sport batanga ikinyuranyo, kuko Rayon Sport ntabwo tujya dukinisha abakinnyi ntabwo ubundi Rayon Sport yajyaga ibura abataka. Twagize icyuho cy'abataka bacu bavunitse, bavunikira rimwe, Asumani na Faringanye pe. Biragaragara ko Rayon Sport nta mwataka dufite. Mwanenga Feruzi, nabivuze ko intsinzi y'uyu munsi ndayimwegekaho, kuko agifite ubwoba, afite ubwoba bwo gusimbuza cyane. Asumani yakagombye kuba ubundi numvaga.